Nguhaye ikaze muri byagenze bite today, umwanya w'amakuru avugwa mu binyamakuru bitandukanye. Reka tuyahere mu Rwanda, aho inzego z'ubuzima z'u Rwanda zatangaje ko ziri gukurikiranira hafi uko indwara ya hantavirus iherutse kugaragara muri bimwe mu bihugu bitandukanye ihagaze. Bikubiye mu itangazo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyashyize hanze ku wa 10 Gicurasi 2026. Iby'iyi ndwara kandi byatangiye kumenyekana mu minsi ishize ubwo yahitanaga bamwe mu bantu 150 bari mu bwato bwa MV Honias bari mu rugendo. Ibyatumye abagenzi bahera mu bwato kuko ibihugu byatinyaga kubakira ngo nabyo bidahita byandurwa n'iki cyorezo. Ubu bwato kandi bwahagurutse mu mujyi wa Ushuaia mu majyepfo ya Argentine mu rugendo rwo kureba ibyiza nyaburanga byo ku mugabane ukonja cyane wa Antarctique ndetse n'ahandi. Ibyari byishimo byahindutse agahinda ubwo abantu batangiye kurwara umusubirizo, bamwe baranapfa birayoberana. Umwe muri abo yapfuye tariki 11 Mata 2026. Umurambo we wagumye muri ubwo bwato kugeza tariki ya 24 Mata ubwo wavanwagamo. Bageze ku kirwa cya St Helena maze umugore we asohoka mu bwato kugira ngo amuherekeze. Uyu mugore nawe yaje kurwara maze apfa nyuma y'iminsi 3 gusa. Ku itariki ya 2 Gicurasi umugenzi wa gatatu ukomoka mu Budage nawe yapfiriye muri ubu bwato. Undi mugenzi ukomoka mu Bwongereza nawe yararwaye bikomeye cyane, avanwa mu bwato igitaraganya ajyanwa kuvurirwa muri Afurika y'Epfo aho basanze yaranduye hantavirus. Ibi byatumye ibihugu byinshi aho ubu bwato bwagiye bunyura ku bufatanye n'ishami rya Loni ryita ku buzima OMS bikurikirana iyi ndwara ikomoka ku mbeba. Hantavirus ni indwara iterwa na virusi zikunze kuba mu ngugurnyi, inyegesi, icyo twita rodents, cyane cyane nko mu mbeba. Abantu bashobora kwandura binyuze mu guhumeka umwuka wandujwe n'inkari, ibisigazwa cyangwa se amacandwe y'ingugurnyi cyangwa inyegesi. Byandura kandi binyuze mu gukora ahantu handuye umuntu akikora ku munwa, ku zuru cyangwa se mu maso, kurya cyangwa kunywa ibiribwa n'amazi byanduye. Itangazo RBC yashyize hanze rigira riti ubwoko bwa virusi yagaragaye muri iki cyorezo bwitwa Andes virus. Nibwo bwoko bwonyine bwa hantavirus buzwi bushobora kwandura hagati y'abantu, nubwo biba gake cyane kandi bigasaba kuba abantu bicaranye umwanya muremure cyane kandi bakaba bawicaranye begeranye. Ibimenyetso bishobora kugaragara hagati y'icyumweru kimwe n'ibyumweru 8 nyuma yo guhura n'iyi virus. Harimo kandi kugira umuriro mwinshi no gutitira, kubabara umutwe, kubabara imikaya ndetse no mu ngingo, umunaniro, kuribwa mu nda, kugira isesemi, guhitwa ndetse no kuruka. Umuntu kandi ashobora kugira inkorora, guhumeka nabi, kubabara mu gituza, indwara zikomeye z'ubuhumekero. RBC yakomeje igira iti kubera ko ibi bimenyetso bishobora gusa n'iby'ibicurane, influenza cyangwa se grippe, malaria cyangwa COVID-19, ni ingenzi kwihutira kujya kwa muganga igihe cyose umuntu arwaye. Ubu bwato kuko bwarimo abantu baturutse mu bihugu bitandukanye, ibihugu byinshi byari bifitanye isano ya hafi nabwo byatangiye gukurikirana. Birimo Argentine, ubu bwato bwaturutsemo Afurika y'Epfo, hamwe aba barwayi bavuye mu bwato bakajya kuvurirwa. Ubuholandi nabwo bwakiriye bamwe muri aba bantu. Ubusuwisi kuko hari umuturage wabwo wavuye muri ubu bwato agasanganwa Andes virus. Cape Verde aho ubwato bwari bwaheze n'ibindi. Izina hantavirus rikomoka ku ruzi rwa Hantani River ruri muri Korea y'Epfo kuko ariho yagaragaye bwa mbere ivumbuwe na Dr. Ho Wang Ri mu 1978. Ni virus kandi ishobora gutera indwara zikomeye zishobora guhitana abazirwaye nubwo idakunze kuboneka cyane. Iyi virusi iba mu nyegesi nk'imbeba, cyane cyane imbeba nto zitwa D-mice zikunze kuba mu majyaruguru ya Amerika, cyane cyane mu mashyamba, mu mirima ndetse no mu byatsi. Tukiri ku bijyanye n'ibyerekeye ubuzima kandi, ingabo z'u Rwanda zo RDF zigiye kuvura amaso abaturage barenga 6,000 bari hirya no hino mu gihugu. Ibi bigiye kuba hagamijwe kuborohereza kubona serivisi z'ubuvuzi bw'amaso bufite ireme ndetse no kugabanya ibyago byo kugira ubuhumyi kandi bushobora kwirindwa. Ni igikorwa cyatangirijwe ku bitaro bya Kinihira mu karere ka Rulindo
n'ingabo za RDF ku bufatanye n'umuryango The Fred Hollows Foundation kuri iki cyumweru tariki 10 Gicurasi 2026 muri gahunda kandi ngarukamwaka y'amezi 3 yahariwe ibikorwa by'ingabo na polisi mu baturage yiswe RDF Citizen Outreach Program. Ni igikorwa ubuyobozi bwa RDF buvuga ko nubwo cyatangirijwe ku bitaro bya Kinihira ariko kandi kizagera ku baturage bo mu turere twose tw'igihugu mu gihe cy'amezi 2 kizamara kikazagera nibura ku bagera kuri 200 muri buri karere kuko cyoroshye kandi gukemura kiramutse kibonewe ubushobozi. Mu kiganiro yagiranye na Kigali Today dukesha aya makuru, umugaba mukuru wungirije w'ingabo zishinzwe kuvura muri RDF Brigadier General Dr. John Nkurikiye yavuze ko muri uyu mwaka bifuje kongera umubare wabo bavura amaso ugereranyije nabo bari bagezeho umwaka ushize. Ubusanzwe muri ibi bikorwa by'ingabo, polisi, ubuvugizi bwose cyangwa se n'ibikorerwa abaturage bikorwa nta kiguzi, by'umwihariko nko ku buvuzi bw'amaso. Ibyo umuturage akorerwa abaye ari utanga ikiguzi bishobora kumutwara nibura amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya $1,500,000. Bamwe mu baturage bageze amahirwe yo kuvurwa amaso binyuze muri iki gikorwa cy'ingabo na polisi bavuga ko mbere yo kuvurwa bari bararembejwe n'amaso, bari barihebye kuko benshi batarebaga baramaze kwiyakira ko bamaze guhuma. Umwe muri bo wo mu karere ka Rulindo yagize ati, "Ngi narwaye ijisho mara imyaka 3 ntava mu rugo, haza kuza igikorwa bati haje abasirikari n'abagira neza barimo kuvurira amaso ubuntu. Nagiyeyo mu by'ukuri baransuzuma bati nishaza riguhejeje mu nzu. Barambwiye bati tuzazana imodoka yo kugukura hano tukujyane, twakujyana i Kigali nitwe tuzakugarura hano tugukuye. Nari narihebye mvuga ko ntazakira, ariko ijisho barikozemo maze imyaka 3 ndeba nta kibazo, kandi nkaba nshimira ingabo z'igihugu narakize n'abandi mu by'ukuri batubagiye rimwe nabo barakize." Umuyobozi mukuru uhagarariye umuryango The Fred Hollows Foundation mu Rwanda, Tiva Kananura, avuga ko nubwo kwirinda indwara y'amaso by'umwihariko aterwa n'ishaza bidashoboka, ariko kandi abaturage badakwiye kugira ubwoba kuko ishobora kuvurwa kandi igakira. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuzima Jean-Marie Vianney Ndayizigiye avuga ko mu by'ukuri muri rusange mu gihugu hari ikibazo cy'uburwayi bw'amaso, ariko ubwiganje bukaba ari ubufata abari hejuru y'imyaka 50. Uretse igikorwa cyo kuvura amaso cyatangijwe uyu munsi, ibindi bikorwa by'ingabo na polisi bimaze iminsi byaratangijwe guhera ku itariki 9 Werurwe, hibandwa cyane ku byiciro bitandukanye bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage, birimo ubuvuzi, kubungabunga ibidukikije, kubaka ibikorwa remezo nk'amashuri, ubworozi ndetse no kubakira imiryango itishoboye no kuyigezaho amazi. Bikaba biteganyijwe ko bizakorwa mu gihugu hose, bikazarangira bitwaye nibura arenga miliyari 2,500 by'amafaranga y'u Rwanda. Ku byerekeye ikoranabuhanga ho, u Rwanda rwatumiye Ubuhinde ngo buzitabire inama yiga ku guhanga ibishya ndetse no gukoresha ingufu za nucleaire izwi nka NEISA 2026 izabera i Kigali. Iyo nama iteganyijwe kubera mu Rwanda kuwa 18 Gicurasi kugeza kuwa 21 Gicurasi 2026. Ubutumire bw'u Rwanda bwatanzwe na ambasaderi warwo muri icyo gihugu, Mukangira Jacqueline, wabugejeje ku munyamabanga wa leta muri Minisiteri ushinzwe ingufu za Atomic Jitendra Singh. Ishami rishinzwe ingufu za Atomic ryatangaje ko Minisitiri Singh yemeye ubwo butumire bwo kuzitabira iyo nama, ariko mu buryo bw'ikoranabuhanga akazanatanga n'ikiganiro. Biteganyijwe ko inama izabera muri Kigali Convention Center ku bufatanye n'ibigo n'imiryango mpuzamahanga nka International Atomic Energy Agency, Nuclear Energy Agency na World Nuclear Association. U Rwanda n'Ubuhinde kandi byaganiriye ku buryo bwo kurushaho guteza imbere ubufatanye mu bya siyansi n'ikoranabuhanga, guhanga ibishya, ingufu za atomic ndetse no kubaka ubushobozi mu ikoranabuhanga rigezweho. Impande zombi kandi zaganiriye ku bufatanye bushoboka mu nzego zirimo ikoreshwa ry'ubwenge buhangano, ikoranabuhanga mu buvuzi ndetse n'ibijyanye n'isanzure. U Rwanda kandi rwagaragaje ubushake bwo gukorana n'ibigo byo mu Buhinde bitandukanye mu kongera ubunararibonye bwabyo mu guhanga ibishya, ubushakashatsi ndetse no kubaka ubushobozi.
Minisitiri Jitendra Singh yashimangiye ko igihugu cye mu by'ukuri kiyemeje gukomeza gushimangira ubufatanye n'ibindi bihugu, cyane cyane mu bijyanye na siyansi, guhanga ibishya n'iterambere rirambye mu bihugu bitandukanye. Naha dushyiriye akadomo kuri Byagenze Bite Today, nkurarikira gukurikira amakuru akurikiraho. Ni Horeb Mwindaji wumva. Kora subscribe niba utarayikora, tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment. Ndagushimiye.